ndagenda njya kuri kiriya cyuma bita ATM kiriya bakozaho ikarita kabyane ndagenda nkegera gutya imbere ndagitumbira tangije ndakireba nta kintu gira kuri konti nta kintu konti sinzi nimba bakizikoresha wampaye amafaranga ajya gushyira abana banjye icyuma cyangwa kumvugisha ndakomeza ndarira ndeba cya cyuma ariko nkaba nzi ko nubwo Imana iri mu ijuru yafungura cya cyuma nanjye niko kwizera gukora igakoresha cya cyuma kigafunguka kuko numvaga byose biri mu kiganza cyako urumva nari nakoresha imbaraga z'amaboko yanjye byari byanze noneho hejuru yanjye hari akabari kari hano mu mashyirahamwe Nyabugogo yego ndangije kuri ka kabari ndagatumbira cyane maze kugatumbira ndavangurate data nta byo kurya ubwo byari bihari nta kintu kimwe byabitana biterwe ntacyo nitayeho abana basenyamba amazi ndigendera maze kugenda ikintu cyantangaje gikomeye abaganga ndagenda ngo ndizengeye nzi ko ngiye gufata iki imodoka ba badamu dufata imyenda turamuka tugeze ku muhanda bati vatiri iri hehe ntiyanze kuza barimo kumpenda kandi mfite bitanu uwa mbere abonye ko bikomeye kandi igise gishaka kunkubitira ku muhanda wa Gaseba atangiye kwangasize mu rugo adakinze mbona ari inyomboye asiba inyuma wari umushoferi oya muri ba badamu babiri bamerekeje kwa muganga ko bikomeye nta n'amafaranga ufite nta kintu nibitseho batangira kugira ubwoba umwe abaciye nsigarana n'umwe ahari kurira kwararira umuntu haya sirebine ariko mu gitondo impundu zavuga bwaba bwishe mu mutima wawe waba busa kubigenza ariko mu ijuru hari Imana nafashe igihe ndahaguruka kira abaganga nimunyohereze ku muhima turagere tugiye kujya ku muhima numvaga ko mfite miliyoni 1500 numvaga n'amafaranga menshi kuri njye mpamagaye ivatiri irabyanga baba damu ndabwira nti mureke ndaje mpamagara imodoka tufite amafaranga ndayafite ko numvaga mfite bitanu bitanu ndagenda ngeze mu rugo numvaga ivatiri iri budutware pito numvaga mfite miliyoni mu nzu ngiye kuko numvaga bitanu ari menshi ariko mbura wambwira ngo humura n'uwo nari kuvuga ngo amerekeze kwa mwaha ntiyari kuza amarira azashira wowe wari ufite inzara ubona ko bikomeye wowe ufungiye mu bitaro wowe wabuze ubwishyu Imana ifite ubwishyu amahoro y'Imana bakunzi ba Irakora TV ni YouTube channel ushobora gusangaho ibiganiro bitandukanye ndetse n'ubuhamya bw'abakozi b'Imana batandukanye wowe udukurikira umunsi ku munsi ndagushimiye cyane kandi nawe udukurikira ari ubwa mbere ndagira ngo usabe ukore subscribe kandi nawe usanzwe udukurikira wadufasha ugakanda like ukanasangiza ibiganiro byacu uyu munsi wa none kuri kamera za Irakora TV turi kumwe n'umukozi w'Imana turagira ngo tumwakire tumuhereze ikaze tubane nawe mu buhamya ufite ubuhamya bukomeye cyane n'umukozi w'Imana twakwakiriye murakoze cyane njye nkuzi ku izina rya Maprince ariko hari umuntu udukurikiye ari ubwa mbere yego uratangira utwibwira hanyuma dukomeze murakoze koze cyane nanjye nitwirage Clarisse ndi umumama w'abana barindwi ndubatse mfite umugabo ayo niyo mazina yanjye Clarisse uzwi ku izina rya Maprince abantu bakoresha ama social media cyangwa bakunda gukoresha ibintu bijyanye n'amacano barakuzi cyane bazi Maprince cyane cyane bakunda kumbona haba mu mafilime tujya dukina amafilime bita biva mu gusenga yego urumva ntako Imana ibitagiza yego twakwakire rero kuri kamera za Irakora TV ni ubwa mbere tugiye kubana turagira ngo utangire udusengera kugira ngo dukomeze urakoze cyane yego murakoze Imana data twese Imana ikomeye Imana yera Imana ifite imbaraga n'ubutware Imana yo kwizerwa twongeye gushimishwa n'uko twongeye kugutaramira uyu mugoroba aya masaha tuvuga imbaraga zawe no gukomera kwawe umuririmbyi igize ari imbaraga vangurera kandi urakiranuka tugiye kuvuga imbaraga n'imirimo yawe wakoze ku buzima bwacu uwiteka himbazwa
Nyemerera uyu mwanya ntaba ari njye uvuga, ahubwo izina rya rimanukire kwikorera imirimo n'ibitangaza, kandi ijambo rigiye gutambuka cyangwa se ubuhamya ibashe kubaka Abanyarwanda benshi. Urakoze Mwami Yesu, tuguhaye ikaze na karibu, umwana n'umwuka wera bamanuke tubane muri iki kiganiro. Uwiteka sinsigare njyenyine, ahubwo umanuke nk'Imana Data twese, umanuke dukorane iki kiganiro. Urakoze kubyumvise kandi urakoze kubikoze, ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Amen. Twakwakire rero Clarisse, kugira ngo winjire muri gahunda y'ubuhamya nk'uko twari dufite ubwo butumire bwawe, kugira ngo bikomeze bifashe benshi. Waruvuze ngo bizafashe Abanyarwanda mu isengesho, ariko ni abantu bose Ego. Bakurikira Kora TV cyangwa se bakunda gusenga, dukunda ubuhamya kuko ubuhamya buradukomeza. Ubuhamya ni ingenzi. Yego. Ikintu cya mbere cyo ubuhamya haraho butuvana, ari naho butugeza. Kimwe rimwe na rimwe usanga abantu benshi badakunda gutanga ubuhamya, ariko mu guhamya Imana niho imbaraga z'Imana zimanukira. Yesu nashimwe. Abantu benshi rero ntibazi icyiza cyo gutanga ubuhamya, ariko gutanga ubuhamya nibyo biryo by'Imana. Ni amashimwe Imana iri mu ijuru, iranezerwa cyane. Rero ubuhamya bwanjye numva nta bugira ubwira, kuko jyamo n'imbaraga z'Imana ku buzima bwanjye inshuro nyinshi. Yego. Ngira ngo ubuhamya bwa mbere bujye bubasha kunyubaka, ni ubuhamya bw'ubwana bwanjye, uburyo nakuze mu mibereho yanjye. Ariko ndashima Imana. Dukomereje aho ngaho, Clarisse ninde, ni muntu ki, uvuka ahagana he? Clarisse ni umukobwa uvuka Igitarama aho bita ku Mugina. Yego. Mu karere ka Kamonyi aho bitira Iyumba niho mvuka. Nkaba ariko narashatse umugabo nkaba ntuye ku Gisozi. Niho ntuye. Wakuze gute? Nakuze gute, ni ubuhamya bukomeye cyane. Twinjiye mu buhamya bwimbitse, burafatiraho nta kibazo. Yego. Rero nakuriye mu muryango w'abana icyenda, mama yatubyiye turi abana icumi, mvuka ndi umwana wa cyenda. Mu bana ba cyenda rero ndashima Imana ko Imana ntoranyije ikangira umugaragu wayo, cyangwa se ikangira umutoni kuri yo muri bose. Yesu ashimwe. Si ukuvuga ko batayikorera, barayikorera, ariko njye nabanye n'Imana mu buryo bukomeye. Yesu nashimwe cyane. Amen. Njye Clarisse nakuriye muri uwo muryango, nkura mbana na mama ntabona papa, mbaho nize mu buryo, nize primeri bigoranye, ndangiza primeri, nyirangije nabuze amafaranga kujya ku ishuri, njya gukora akazi ko mu rugo. Akazi ko mu rugo naragakoze. Yesu nashimwe cyane. Byari bikomeye, buriya Imana ikwigisha uko ishaka. Yesu nashimwe. Akazi ko mu rugo naragakoze, ngize imyaka 14, mukuru wanjye nakurikiraga aramaze gushaka. Mama arampamagara arambwira ati, mwana wanjye rero ngwino wegere abandi bana. Yesu ashimwe cyane. Wege unyegere, dore mukuru harashatse no kuza nituma amazi, kandi ngufite nk'umukobwa wanjye. Yesu ashimwe. Ndamanuka mva muri ka kazi, bari bampembye amafaranga 600,000. Yesu ashimwe cyane. Naraje njya mu rugo mbana na mama, byari bikomeye cyane, ari ubuzima bugoye. Ariko mama, cyo gihe wakoraga ikiboye muri Gitarama aho uvuka? Wapi? Nakoreraga inaha i Kigali. Yego. Nakoreye abantu batatu batandukanye. Ariko ndashima Imana. Wakoraga hagana he abantu bazi Kigali? Akazi ka mbere mfite imyaka 14 natangiye kugakora ndi Nyamirambo. Yego. Hariya Nyamirambo mu Rwampara. Niho nakoze akazi ka mbere. Akazi ka kabiri nagakoze hari Kacyiru. Ka gatatu nagakoreye i Kanombe. Yesu ashimwe. Ndashima Imana rero ko nari mvuye mu ngo enye mbabazwa ndi umwana muto, nta buzima, nta byishimo. Buriya abakozi banjye nibo babizi. Yesu nashimwe. Amen. Akazi ko mu rugo karababaza, uracunaguzwa. Bonewe no kubyira ababyeyi benshi cyane batandukanye, bajye bafata abakozi nk'aho ari ibisimba. Bariya baba bari mu mashuri y'Imana, ni ibintu bikomeye cyane. Yesu ashimwe. Kari akazi nakabayemo, ndabyibuka ari uwo mudamu najyaga nkoreraho mu Rwampara. Ndakana gato najyaga mfata kupakupa nka kupakupa ibyatsi kugira ngo ndebe ko yaza akishima, akora uturimo twiza twose, nkagakora imirimo ifunanye. Byari bikomeye cyane. Nahembwaga amafaranga 300,000. Mu by'ukuri ntago numvaga ntekereza ko nyuma y'ubwo buzima hari ubundi buzima,
ariko nkomeza abantu bakiri muri ubwo buzima yuko nubwo bikomeye hari ubundi buzima abaciye muri akazi mujye mwibuka abana basigaye muri ubwo buzima mujye mubasengera ko biragoye cyane Yesu ashimwe nakuriye muri ako kazi rero igihe cyaje kugera nyinshi imyaka 15 naje kukavamo ndataha mbana na mama ngeze iyo nari maze guhembwa amafaranga 600 nihuse 600 ngezeyo mama arambwira ati se mwana wanjye rero uje hano ndavuga ni se mama ibihumbi 600 nzabikoresha iki byatuma nkuraho amavuta yo kwisiga sinzabikirara sinzabindaya sinzabikirumbu aya mafaranga azangirira umumaro Yesu nashimwe ya mafaranga mama arambwira ati uzagende winike umufuka w'amasaka uzakugirira umumaro Yesu ashimwe amen Mama namwase mama ko nigeze ngiyewe mu buzima bwanjye kimirimo imeze gutyo nta ishobora kusuko nagira umutwe wikorera nzabigenza gute tabwana nge numva nca gucuruza imyenda mama ati aha data nta mwana wanjye ishobora kuzacuruza imyenda gukora runaka aracuruza rahomba runaka aracuruza rahomba nawe rero ucuruza wahomba ngo kwiga byari byaranze byaranze ariko ahanini byatewe n'ubushobozi ariko ubwo nsubije inyuma gato y'umuntu anyibuke ikintu cyo kwiga kugeza isamfite igikomere cy'uko ntise hari abantu bavuka mu miryango nyine idashobotse cyangwa n'ubushobozi ari nta ruko buzima bukomeye yego biragoye cyane buryo imana yigishwa ishaka mana igiye yemera ko byose bitubaho ariko nyuma y'igihe cyo gihe Yesu ashimwe amen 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 ubwo rero nabayeho mu rwo buzima mama rero nza kumucika nza hano nyabugogo niga kurangura imyenda bakoje niwe uracyano ntago nzi kwa ubizi hari igihe bacuzaga imyenda ara mu muhanda nkira ngo niho nyabugogo barangurira ndagenda nsanga muhanda ndangura imyenda 600 kuryo mama twaranguye yari yanze no kubanza kwima vuga turi umwana agwayicuruza ariko imana iza kubyemera arayimpa ndatahanje se wacu nanga kujya wacu n'abana ningi wacu basaza banje barankubita ntankata njya kwa data wacu kakiru ndarayamye na nyiteri pasi maze kwiteri pasi mu gitondo aratashye yamye ndiragurwa imaze kugurwa mama aravuga ati ibyo abasaza biragenda ati bura niho umugisha wuri komeza amahirwe yawe waragurisha ukongera ugasubira igitaramo yego naraza nkarangura agitarama mama za kunyigisha agenda njyana mu masoko yo hanze ntangira kugenda ncuruza gutya mu ntara nza kugeza igihe imana iza kunzamura bwa mbere ubwa kabiri mbona ngeze ku gishoro cy'2020 ndazamuka ngira myaka 17 maze kwiverisa 1500 mu myaka 17 nari maze ku 1500 muri za 2004 urumva ko nari ndi umuntu ukomeye cyane urumva ko nta kimana itari yangiza rero nkomeza gucuruza imana ikomeza kundindira mu bukobwa bwanjye ima guhamya ima kwitwara neza nujuje imyaka 21 naje gusabwa mba umudamu ngira ngo aya niyo mateka y'ubukobwa bwanjye urumva icyo ni icyiciro cy'uburyo wakoze yego mu rugo wanyu bari bazi imana barasengaga cyangwa wakijijwe ku giti cyawe oya navukiye mu muryango wa gikristo yego iwacu basengaga muri eperi nanjye niho nakuriye niho nakuriye twarasengaga yego wakuze uzi imana nakuze nzi imana icyari cyo ariko nyine hagati aho ngaho yego nakunze gusenga nka muririmbyi ndi umwana ngeze myaka 15 sinyeze kongera kubona umwanya naragiye muri kakazi kanjye mbese ibintu by'Imana nkajya nkunda Imana yo mu mutima uye nakundaga Imana cyane ariko ntabona cyagihe abarokore tujya duha Imana rero kuko Imana yanshakaga rero wari uwo ku cyumweru Imana yari yantegeye mu gihe cy'ubudamu yego Yesu ashimwe nta kintu kibabaza mu buzima amena nko kwarabayeho ukora kudufaranga dukeye none ukazaba mu bundi buzima utabona n'igiceri cy'5 ni ikintu gikomeye ni ikintu kigoye ni ikintu kivuna umutima w'umuntu ariko byose ngo bituzane kuduhesha ibyiza Yesu ashimwe cyane amen ubwo rero icyiciro cya mbere cy'ubukobwa bwanjye nuko byangendekeye ubuhamya bwa kabiri rero ni uburyo washatse uburyo nashatsemo yego urarambagizwa nk'abandi bakobwa nararambagijwe nk'abandi bakobwa ndasabwa nsabwa n'umusore wacu oye avuga ku mugina yego turabana tumaze kubana rero nyuma y'ubwo buzima nibwo naje gukirizwamo n'Imana yansanze yego twarabanye mu buzima bwanje bwite nakundaga abana cyane
cyane nkakunda abana, nkumva ibyishimo byanjye n'abana. No mu gushaka ndi mutoya numvaga nejejwe cyane nuko ngiye gushaka nkahita mbyara. Yesu nashima. Ariko ngezeyo kuko Imana ari izi neza ikintu nshaka, niho yamfatiye, niho nakirijwe. Ubundi harya tujye tuvuga ngo turakizwa ariko tutari twakizwa. Ubundi hari bitumukizwa. Tuzi Imana yo mu magambo. Tuzi Imana yo mu mateka ya ba mama, Imana ya mama, Imana ya Saduraka na Meshaka na Bedenego. Ariko hari igihe kiya kigera tukamenya Imana yacu bwite. Yesu nashima. Amen. Ndashima Imana rero yuko Imana ari umukozi w'umuhanga. Nyuma muri 2008 nibwo nakijwe no kuri 2008 yenda kushikira gato, nibwo nabaye umukristo ya mukristo. Kuko nashingiwe 2006 2008 nibwo nahuye n'ubuzima bw'urugendo rwa Kristo, nibwo nabaye umugore, nibwo nabaye umukristo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ariko nashima Imana. Amen. Icyo gihe wamaze kuki uvuga ko aribwo wabaye umukristo kandi wari usanzwe usenga? Nari ndi umukristo. Hari abantu basenga akumva yaravukiye mu muryango wa Gikristo, tukavuga tuvuga Imana ya mama ari umuco w'iwabo, ari umuco w'itorero cyangwa se umuco twatojwe n'ababyeyi. Ariko hari igihe noneho tuba abakristo banyewe bitewe n'aho twaboneye Imana. Kuko Imana itari yankorewe, ntabwo nzavuga Imana ya Manweri ko ntayizi. Amen. Ariko kugeza isaha mbasha kuvuga Imana yanjye ntavuze ya Saduraka na Meshaka na Bedenego, sibyo se? Yesu nashimwe cyane. Ubwo rero igihe cyaje kugera maze gushaka, nabuze umwana, mara imyaka hafi 2 nifuza umwana, ngasenga Imana ubuzima burancanga, imibereho iba miremire, abantu batangira kuvuga amagambo menshi atandukanye, ariko Imana ikangwa ngo humura nzaguha umwana, humura nzaguha umwana. Najya gusenga abakozi Imana bose bakangwa ngo umwana wanjye azava mu gusenga. Nibwo natangiye rero kugenda noneho kugera niga kujya mu butayu, niga kwiriza ubusa, mbese nsenga uko abarokore basenga kugira ngo ndebe ko nabona umwana. Yesu nashima. Amen. Umwana wa mbere rero tugiye kujya kumubyara, umve ukuntu ibintu by'Imana biteye ubwoba. Urumva nashatse umugabo yarafite akazi, yari umucuruzi, nanjye ndi umucuruzi. Amen. Muri ubwo buzima bwose ntabwo nizi ko ubuzima bwanjye bwahinduka cyangwa ubw'umugabo bwahinduka. Urumva mu bukwe bwanjye nimba nagiye gukora ubukwe, mfite miliyoni yanjye kuri konti. Ugiye gukora ubukwe? Nakoze ubukwe maze 20. Ningahe? 21. Yego. Ntabwo natekerezaga yuko nzongera kubaho. Nima nafite miliyoni mfite isetara mu isoko Nyabugogo. N'umugabo wanjye arafite akantu, we rumva yaracuruzaga mu by'ukuri. Ntabwo twatekerezaga yuko twakongera gusubira inyuma, ahubwo twumvaga ko ejo hacu hagiye kuba heza, ko tugiye gukora turi babiri. Yesu nashima. Maze gushaka biba bibi. Mbese sinzi urugo ni rwiza kuko ni ishuri ryiza. Abantu benshi bararutinya bakanabitinya, bamwe babivamo ugasanga umwe atandukanye n'umugabo, ugasanga abandi badizatinze baba batubisimba ishoboye, ugasanga umwana ahagurutse arigendeye kuko byageze gute yanane kwihangana. Ako umuririmbyi igize arimba ngo kwihangana bitera kunesha. Amen. Yesu ashima. Kwihangana ni ikintu gikomeye. Mu rugo habaho intambara nyinshi zitandukanye, ariko iyo wabaye maso ugasenga Imana, Imana ibana nawe. Umaze gushaka uru rubyaro? Namaze imyaka 2 nta mwana. Abantu badukurikiye mu by'ukuri urumva ko ni ibintu bigoye kabisa. Imyaka 2 hari abagabo batayihanganira cyangwa nawe urumva babyara barambiye mwese. Mu by'ukuri noneho nari mfite n'abamaze imyaka 7, abamaze imyaka 10 n'ingahe, ariko numvaga bitashoboka. Mbese ni iki kintu kizakorwa nyuma y'ibi ngibi gituma umuntu abona umwana? Ese bizaca mu yihe nzira? Ariko hari igihe kimwe nakurikiye Imana tugirana amasezerano, aricyo gihe ngiye kubwira buri muntu wese utegereje urubyaro, ndakubwira wowe unteze amatwi inshuti yanjye uri kuri Rakoze TV waduteze amatwi, nkubwira ngo wowe umaze igihe kirekire nubwo umaze imyaka myinshi, ariko ihangane. Muri ibyo arembye ngahari kuri rakwararira umuntu, ariko mu gitondo impundu zavuga. Yesu nashima. Amen. Igihe kimwe nigize njye mu kazi Nyabugogo, hari umugabo bitaga Rufonso, nonaza guca ku kibanza kimwe nkiciyeho, umwana mu gatari kuri amukobwa igihe ashakiye kucya dasamu. Yesu nashimwe cyane. Undi aramusubiza ati abakuka nka bari abastari baba barasambanya imirara nyire.
ndangije ngira umubabaro mwinshi ndaba akoma nibyo ese kuko naciye mu nzira zitari nziza ndagira ngo bihamishe ikiganza nasubiye inyuma subira mu rugo ku gisozi mbwira umwana nima rero subijya kuvoma aho ubika amazi ejo usirirwe hano ku rugo ntago nshaka kuzagira ahantu nje umwana wabage wanje w'umukozi ariko kuruma nashaka gusenga nta wundi muntu umvijwe ryanje yes ashimwe nagiye mu cyuma mfata urufunguzo ndafunga kuri salo ndafunga ndaje mbwira imana ngo ndaje tuganire haleluya murembye igize ari imbara bangwa hamagara noneho haru wakumva uwo mubera w'abatabaza ari maso wowe umaze igihe kinini wowe utegereje wewe wabuze kwihangana wowe ubona ko bitashoboka bijya bishoboka imana ishimwe cyane birashoboka naganiriye n'imana muri icyo cyuma narasenze ndayibwira ngo data ndakwinginze kubera yuko wambereye inshuti nziza ubukobwa bwanjye urabuzi uburyo nihanganye urabuzi ngashaka ndi umwana kugira ngo ntazagukoze isoni urabizi ndayibwira ngo data niba naritwaye neza ndagira ngo muri iki cyuma nge na unsinyire urwandiko rwa ko ntazigera mbyara nisubirire iwacu cyangwa se nimba nzabyara ureke nkomeza urugendo imana ishimwe cyane ndangije ndasenga ndayibwira ngo data umbyara yari dogiteri ariko yapfuye atambwiye ijambo rivuga ngo umwana wanjye ndagukunda haleluya ndayibwira ngo ariko wehoho imana ishimwe umunsi wa mbere naguhamagaye narakubonye mu bupfubyi bwanjye narakubonye uburyo wanyu wacyuye urugo narakubonye muri mariyaje narakubonye imana ndayihamagara ndayumva ndasenga nanyishe ndayinginga ndarira nasenze amasengesho y'amasatani waze ko nasenze nkayoberwa icyumba cya ninjiriyemo n'icyo nsohokeramo yesu nashimwe cyane ndangije gusenga imana haleluya ndaje kwisenga numva ijwi rimbwira ngo tera haleluya yuko nguhaye umwana w'umuhungu imana ishimwe nanjye ngiye gutera isengesho nibwo ngo uhimbazwe mwami uwo mwana wanjye azaba umuhungu azitwa kareba azaba umuhanuzi uzanurira amahanga ntangira kwatura amazina yesu ashimwe ntangira kwita umwana haleluya abanteze amatwi mwakira ijambo bitahumura haleluya nubwo bimeze bityo yesu aracyari ku ngoma ihangane ihangane bugiye gucya harabura gato wikumva ko byakomeye wikumva ko imana kwibagiwe iracyakuremera ubuhamya uwo mwana azaza rudasanzwe yesu nashimwe none ikintu kintangaza mu buhamya mu bintu by'imana iyi imana yakuhaye isezerano iryo sezerano rirakugerageza maze gusama wa mwana umugabo wanjye ubutunzi bwahise buyoyoka nanjye ibya bwa bufaranga bwose niringiye naho nakoreraga birahomba byose twagiye kubyara wa mwana nta n'igiceri cy'atanu dufite mu nzu yesu nashimwe cyane ndabyibuka hari umukozi w'imana dorufe yigeze acyuhacu ku gipangu sinari nzi abahanuzi urumva nibwo nari nkiva mu cyaro sinari nzi abahanuzi banura gute nibwo nari numvise ijwi ry'imana ubundi wacuhacu umugabo ku gipangu arakomanga arinjira twari turimo kurya abana baragenda nsigara muri saro umugabo ngiye kubona mbona afashe urugi akubiseho yandika amandiko menshi mu nzu ambwira uburyo nzabyara neza ambwira uburyo imana izampa ibyo kurya nabonaga bikomeye kandi ngira impano ntago nzi kurya njyenyine njye sindi igisambo wampa umuceri nkugabana n'umuturanyi wampa akantu kose mba numva nagasangira na mwene data noneho nza kugeza muri cyanjye nagiye kubyara bikomeye tuvuga tuzarya iki tuzanywa iki buri muntu wese nteze amatwi yumve ko mu ijoro hari imana wowe ubona ko bidashoboka nanjye kuba ko bishoboka yesu nashimwe cyane uba ubona ngo ntibyashoboka wowe wavuga ngo nta myenda y'umwana ngo ibyo kurya birakomeye uhumure mu ijoro hari ibyo kurya yesu nashimwe cyane uwo mugabo araza yandika mu nzira avanga imana izazana amasukari izazana ibyo kurya nahawe ibintu muri uko kubyara uwo mwana mpabwa isukari mpabwa ifu z'igikoma ibitoki biba depo mu nzu kugeza ubwo nagezaga ubwo mbifata nkabijyana ku madepo abaturanyi ndabahana buri muntu wese akageza gufata ibyo kurya mu rugo icyo ni igitangaza imana yankoreye ndashima imana cyane ku bw'icyo ngicyo aho niho nakirijwe niho namenyeye imana yaguteje icyo kutabyara icyo ni cyo ubundi yazibye inda kugira ngo ironko ubuhamya bwanjye urumva imana ihamagara uko ishaka ubundi imana ni umukozi w'umuhanga uriya mugabo yohana zakariya nigeze nsoma ririya jambo kuri zakariya numva ukuntu yigeze abikiragi ari igihe umuntu abikiragi mu ntekerezo ngo ariko amaze kubona yohana
atangira kuvuga. Amen. Ubu ni Yohana ataravuka ntaguvuga. Ariko Yohana yavuze buri muntu wese n'uwarekiraje aravuka. Ndashima Imana kubw'icyo ko Imana yampaye Yohana, nawe yaguhaye Yohana, we warabuze ibyiringiro, njya gukomeza kuri icyo kintu yuko Imana ishaka kugirira neza nawe ukakira kuvuga nk'ababyeyi. Imana ibahe umugisha. Urumva icyo gihe umwana wa umaze gusenga amasengesho watubwiye nibwo Imana yahise igusezeranya ko izaguha umwana? Yego. Nibwo muri aya masengesho nibwo Imana yansuye irambwa, ntabwo yambwiye ngo izampa, yarambwiye ngo shimishe shima isengesho ryo gushima yuko nguhaye umwana w'umuhungu. Numvishijwe. Numvishijwe. Yo. Ubundi ntabwo najyaga nsenga nkumva nijwi mfite. Kandi wari usanzwe ubisengera umaze igihe kinini. Cyane cyane. Yego. Ariko uwo munsi Imana ishima, Imana ndayikunda. Amen. Njya nkunda kubwira abantu cyane iyo nsenga ndayibwira ngo izambabarire mu bintu izakora, byibura sinzave mu mubiri, nimva no mu mubiri ntashye nzicara iburyo bwayo. Amen. Imana yandemeye ibikomeye, Imana yandinze amarira ku maso. Muzankundira Imana banteze umutwe. Amen. Muzayinkundire kuko nta kintu kimwe yavuze ngo gihere. Nubwo tujya tubona amasezerano yacu atinda, nubwo tujya tubona bikomeye, nubwo tujya tubona nta nzira, ariko kwa Data hari inzira. Wowe unteze amatwi, warabuze ibyiringiro. Wowe unteze amatwi, warabuze igisubizo. Nanjye njya kuvuga ngo kwa Data niho hari inzira n'ukuri n'ubugingo. Imana ishimwe cyane. Igihe kiza kugera rero ubwo buhamya bwaje kurangira, mbyara uwo mwana. Ntabwo byarangiriye aho ngaho. Yego. Yuje amezi atandatu, Imana intumwa y'abakozi b'Imana impereza umuhungu wa kabiri. Yego. Yujuje umwaka afite amezi atandatu. Yego. Imana yantumyeho imbwira ko impaye umwana. Nkurikiza hundi na wagize umwaka intuma hundi ndongera nsa mundi ndabyara nshuti mu nkurikiye mfite abana barindwi. Ashima Imana. Ni benshi abantu. Ariko muri urwo rugendo n'ukuntu ngana rwose. Ariko ikintu gikomeye, abatuye bageze imyaka itandatu n'impanga. Ntabwo Imana ari kumpera zitampayemo impanga. Nari nababyaye. Ariko ubuhamya bukomeye, umwana wa mbere urumva nkimara kumubyara maze kwakira Yohana niwe prince. Yego. Na maze kumubyara ubuzima bwahise bwongera bukena neza ku mwana wa mbere, uwa kabiri, ku mwana wa gatatu. Sasa rero niho ubuzima bwanjye cyangwa se noneho ubuhamya bwa Gikristo no bundi bukomeye cyane. Yego. Umwana wa gatatu nagiye kumubyara nta kintu dufite habe namba. Ubuzima bwaranze. Bwaranze. Yesu ashima. Nagiye kubyara umwana wa gatatu, inzara yarandiye, inshuti z'umusaraba. Umwana wa gatatu inzara yarandiye, amagambo aratangira noneho mu miryango aho bavugaga ko ntabyara, batangira kuvuga ko mbyaragura. Ndabyara, inzara irandya, inshuti zimvaho. Cyane ndabyibuka umwana wa gatatu mubyara, naramubyaye bansohora mu nzu, bampa priyave ndagenda, baranyirukana. Tugenda njya kuba ahantu mu budurira. Yesu ashimwe. Mu budurira hari ku gishanga mbayo, nimuka bikomeye. Ni ubuhamya burebure ukuntu Imana yanshyiriye inzira, Imana uburyo yanyimuyeho, byari bikomeye cyane. Warabuze kwishyura inzu. Baje kunsohora baragenda bazana umuyobozi w'umudugudu. Urumva nari mbaye imyaka itandatu, byari bikomeye. Niho nakoreye n'ubukwe. Niho nakoreye ubukwe ndahabyarira. Satani yashaka kubabaza rero cyangwa se kugira ngo agukande cyane, arabikomeza. Nari maze amezi abiri ntishyura, ncyekora mbona umuyobozi w'umudugudu araje, mbona uw'akagari araje. Yesu ashimwe. Baje kunsohora mu nzu. Bahageze umugabo atangira kuvuga ati rwose njya amafaranga yabona muri uku kwezi na mwanisheri. Wibabeshya, babwiza ukuri, nta mafaranga dufite. Barangije nabwa ni mwebwe mukora icyabazanye kuko urumva ni namaze kwihaga. Yesu ashimwe. Ubwo umwana ari mutoya wa gatatu niwe urumva niwe nibabarijweho cyane. Yego. Baraza ku kanya baricara, umugabo turaganira, ndabwira nti ndagushimira cyane uburyo waducumbikiye imyaka itandatu,
watubereye umubyeyi, utubereye inshuti, mu gihe cyose twamaranye watubereye inshuti nziza. Yesu nashimwe cyane. Icya kabiri, ndagushimira uburyo wantaye ubukwe nkawutayira ubwawe, ubw'abavandimwe bawe, wambere umuryango mwiza. Bibaye ngombwa tugiye gutandukana. Nubwo tugiye gutandukana nta bushobozi dufite. Cyo kuzi nimba wabona ubushobozi. Mubwira abakarani baze babisore ko nta mbaraga mfite. Ku mugabo abona nta mbwiye nti wowe igendere, igende ntabwo waza kono kubigenza. Genze igara mpangana na baba. None uwo mugabo Imana izamu umugisha ahita yitwa Max. Arandeba agira emosiyo areba uruhinja areba ubuzima mbayemo. Ntabwo ati Clarisse rero aya mazu nange niho nkuru ubuzima. None nange ikintu nagufasha igendere nguhaye iminsi 15 yo kugira ngo ushakishe ubundi buzima bwo kwimuka ahangaha nange mbona inzu yanjye mbone icyambesha mujyi wa Kigali. Ndamubwira ngo icyo kintu uvuze ni ukuri rwose urakoze cyane nange ndayishimiye Imana yarakoze. Umugabo amaze kugenda rero ahantu hakomeye cyane ya minsi 15 yo gusohoka aho ngaho ni iminsi yatugoye n'umugabo mugatangira kumwati turabigenza gute ese ibintu turabibitsa hehe byari bikomeye cyane. Umunsi wa nyuma nibwo twasenze Imana n'injoro ndasenga ndariraho buri minsi 3 turimo gutekereza tugiye kubitsa ibintu ariko Imana ni umukozi w'umuhanga. Ijambo ryaramwe ngo ntago nzababaza umuntu wanjye iteka. Nubwo bimeze gutyo wowe uri muri ubwo buzima wowe barimo gusohora mu nzu wowe ubona ko bikomeye nanjye kukubwira ngo hari ubundi buzima ntago bizaguma gutyo ubuzima buzahinduka. Imana ishimwe cyane. Biza kugera rero Imana iza kuducira inzira tuza kubona amafaranga 2020 urumva twabaga mu nzu 30 cyo giye tujya kuba mu nzu ya 18 hano mu budurira. Yesu ashimwe. Tujya mu budurira hasi ku gishanga turagenda tujya mu nzu igitana ntikijyamo ibintu turagerekeranya. Yesu nashimwe. Tubamo umuntu wese wansuraga muri iyo nzu yarariraga uhageze wese akarira uhageze wese akara kamwe ni wowe Clarisse tuzi mu bukobwa kumbona ndi umukobwa ukonya kumbona muri ubwo buzima wabonaga ari ibintu bihabanye cyane. Yesu nashimwe cyane. Ariko ndashimira umwami wanjye Imana ishimwe. Ahantu twarahabaye Imana iza kungirira neza amezi 3 ntafite icyo kwambara. Ndashimira mukuru wanjye igeze za kunsura Imana izamuha umugisha. Urumva ba mucyaro araza sanga nta mashuka tukigira ibintu byose byaracitse byo mu bukwe bwanje musasura dutenge twanje nari mfite arangije araryama areba uburyo meze. Imana ishimwe. Mu gitondo arabyuka ko umunsi ne niriwe ndira ntafite igitenge n'igitenge naheka mu mwana nsige njye gusenga nambara bodaboda naragendaga ari njye mukobwa wambaye inkweto nziza. Urumva umugabo wanjye yacuruzaga inkweto kongera kumbona rero nari njye musirimu najya gusenga ndi umusirimu kongera kumbona njyana izi bodaboda z'igihumbi ku rusengero byari bikomeye cyane ku buzima bwacu. Ariko ndashimira yera haleluya mukuru wanjye Imana izamuha umugisha ahari Imana ijye imwibuka umuha umugisha. Araza nave kudutesha agatenge aje kugatwara aranyitegereza arandeba afata ka gatenge arambwira ati rero umwana wa mama kitenge ni cyiza nicyo gitenge nemfite cyiza mu buzima. Arakinyambika arambwira ngo buno butenge ntuzabusubize mu nzu y'Imana. Yesu nashimwe. Ndamuherekeza tugeze Nyabugogo nemfite ibikweto umuntu arampaye bimeze nk'ibibodaboda ndabyambara tugeze mu modoka yicaye mu modoka arambwira ati bimpe arabyambara nanjye amutwa dukweto tweza ari yambaye. Umva ku kindi cy'umwana agiye gusenga ndi umugore usa neza nshima Imana ko Imana yanyambitse. Nyuma y'ubwo buzima Imana aje kuduha igishoro cy'100,000 Imana tugira neza yaduheraho umugisha turimuka tujya mu yindi nzu. Inzu yindi rero ya gatatu nagiyemo nayo ibyariyemo umwana nayo w'umukobwa wa kane Imana iduhana umugisha. Yego. Ku mwana wa kane ho Imana yabanye natwe. Yesu ashimwe. Imana impa amasezerano kuri uwo mwana irambwa ngo ntazicara abandi bicaye ntazaryamaho abandi baryamye. Imana imumperaho umugisha byari byiza cyane kuri uwo mwana. Ku mwana wa gatanu nangeze mu rundi rwego ntangiye kongera kwiveresa kuri konte Imana arampa 100,000 ari by'Imana yahaye. Yabihaye umugisha pe. Urumva mu buzima bwanjye sinzi sindagira umugisha wo kuvuga ngo mfate amafaranga afatika nyacuruza mfite impano yo gucuruza ariko usanga igihe cyose twabandi twabanudukeya nuko pe nuko Imana igena inyiza ariko gupfundikiranye abari gupfundikiranye ariko bizakunda ariko bizakunda ndabyizeye kuko mfite impano yo gucuruza umva muri ngiyewe nzacuruza nka umucuruzi ukomeye. Yesu nashimwe cyane. Amen. Noneho ku mwana wa gatanu
Imana yaduhaye umugisha, urumva natwe tugeze mu rwego tuba mu nzu y'ibihumbi 70, urumva twari twagiye. Rero nza kuba muri iyo nzu tuyibamo, nayo mpita nyibyariramo uwo mwana wa gatanu. Ubwo sinzu ya kane, Yesu ashimwe. Turakomeza urugendo, tuza kugeza igihe rero ahantu turahimuka, tujya kuba ku musozi bita Nyacyonga. Aho niho ubuzima bwanjye, kuri uwo musozi wa Nyacyonga, twahimukiye tuba ngo tujye kuba mu nzu ya makeya, turebe ko twakubaka. Mbwira buri muntu wese unteze amatwi, mu buzima bwacu ntitukisubiza inyuma, ahubwo tujye turebe ejo hazaza, dukomeze kwizera kwacu. Ku icyo gihe narebye amafaranga dutanga, navuga oya, tujye gukodesha akazu ka makeya twabasha kwishyura. Ariko nza gusanga nta kintu na kimwe nabasha hatariho amaraso ya Yesu. Ukuboko kw'Imana kutambaye bugufi, nta kintu na kimwe nabasha. Urumva isaha y'Imana itaragera kugira ngo nubake. Urumva nyine ndi mu buryo kujyanirwanirire, ndebe ko nanjye nakwa ko nari ndimo gukora muvoma nziza, mbona yuko mbonye ikibanza nabasha kucyubaka. None nge nca kwicira inzira, ariko igihe cy'Imana kitaragera. Yesu ashima. Amen. Twaje kwimuka mu nzu ya gatandatu. Inzu ya gatandatu. Ya gatandatu. N'abana ni n'abana n'abakozi byose n'iki byose. Urumva twavuye ku gisozi twimutse turi mu buzima bwiza, uzi kwimuka uri muri longa shashi, ukazagaruka nanone wimuka nanone uri muri heregisi, udafite n'ikintu kirimo itanuzuye, ni ibintu bikomeye cyane. Yesu ashimwe. Noneho igihe kiza kugira tujya Nyacyonga, rero aho Nyacyonga niho nje kubabwira amakuru y'urugendo. Ubundi habaho primeri, hakaba segonderi, hakaba na kaminuza. Nababwiye primeri yanjye y'ubukobwa, mbabwira segonderi yanjye yo mu rubyaro kugeza ku mwana wa gatanu, ariko segonderi yanjye iri ku rubyaro rwa gatandatu. Kaminuza yanjye iri ku rubyaro rwa gatandatu. Nshuti y'umusaraba, nari nzi ko ishuri naciyemo cyane ryo ku mwana wa gatatu, ubuzima bwanjye bwose ntazongera kubabazwa. Amen. Numvaga yuko inzara yandiye kuri uwo mwana wa gatatu, hari igihe inzara yandiye y'ikibyeyi, inzara irarya, ubuzima burahagarara, mpamagara Imana. Nono ibazaho najyaga mvuga nti nkajya numva nafata n'ifu y'ubugari nkayirigata kubera inzara. Inzara yarandiye ndi ku kiriri nkwita umukobwa wanjye Keri. Inzara irarya, inigeze njyaho. Hari aho igihe umugabo yigeze guhaguruka aragenda, arambwira ati Sheri ndagiye, kuba nta bushobozi yari afite bwo kugira ikintu yakora icyo gihe. Yesu ashimwe. None igihe cyaje kugera kuri uwo mwana wa gatatu, nigeze nsenga kwa kundi Eliya yigeze asenga ari munsi y'igiti cy'umurotemba, akiryama munsi ategereje yuko amata amugwaho kugira ngo yumve ku buzima bwe bugira gute bwaharangira. Nanjye narayibwiye ngo wibuke ko mu minsi wampaye naryaga nta mukene wigeze aburana, wibuke ko nta muntu wasabye ngo umwime, wibuke ko nta muntu wigeze asaba umwambaro ngo umwime. Nanjye ndakwinginze, nimba warahagaze kuri Eliya amaze kukurwanirira, nanjye ko nakurwaniriye kuva mu bukobwa kugeza mu budamu bwanjye, ndashaka wowe nanjye ungabure nk'uko wohereje udutsima ukagabureriya ugatuma igikona kikamuze. Ntabwo ndi bubwire mama ngo ndashonje, sindi bubwire inshuti ngo ndashonje, ndashaka wowe unzanire ibyo kurya. Ndashima Imana. Imana yacu dusenga irumva. Yesu ashimwe. Imana igeze ibwira ufata umugore wari utuye mu Kiyovu cya Kagugu, bamwita mafiyakire, Imana izamuha umugisha. Aragenda arateka, amaze guteka umuceri n'isombe aza hariya ku gisozi na porotomanje. Urumva nari ndi mu rugo, ariko abantu bakaba batarambonaga ko bikomeye hanze, buretse njye wari ubizi wenda n'umuryango wa cyose n'inshuti zanjye. Umudamu araza yinjira mu gipangu arakomanga, yicara mu nzu akingira iruhande, amaso yari yamenetse, inzara y'ububyeyi iraryana cyane. Araza arambaza ati mpapure bite, ati ni byiza, none se bimeze bite, ni sawa. Arangije arambwira ati mpapure Imana kimwe nkuzanira ibiryo, ati ko numvise umwuka amata nkutekera ibiryo, bimeze bite? Ntumwuka se mwavuganiye he? Nyine nanjye kumwereka ko nta kibazo cy'ibiryo mfite, ndavuga nti simbizi uko yabigutegetse. Arangije ndamubwira, ntumva nkubwire, ntiwitinya umwuka yabikubwiye ko nari nshonje, ndavuga ngo naburaye inzara yari nyinshi. Damu yararize cyane, turi inshuti turakundana cyane, azana ibiryo arangaburira. Ndimo ndabwira umuntu ushonje bwako Imana igaburira abashonje. Imana yageze ituma igikona kigabureriya, iramubwira ngo akira utunyama n'udutsimurye, imuha n'amazi aranywa, kuko imbere yari agifite urugendo rurerure.
nanjye icyo gihe Imana yampaye ibyo kurya yampaye impamba iramwa ngo mbere hari urundi rugendo ariko sinigeze menya iryo yerekwa urumva ariko Imana nanjye yakoresheje igikono uwo munsi Yesu nashimwe cyane muri iyi minsi ntabwo iri gutuma ibikono ahubwo ituma abantu nawe ufite ibyo ufite ugira iyerekwa uhereza abatabifite cyane rwose buriya ni byiza kugira ngo umuntu yumvire umwuka w'Imana Yesu nashimwe cyane none igihe cyaje kugera rero nibwo nsimbutse maze kugera Nyacyonga twarahimutse tumaze kuhagera udufaranga twari dufite twatuguza akabanza kare akabanza gato cyane ubwo turangije kukagura ariko urumva nagiye nirwanirira ngura akabanza kujya nkunde nubake kamafuti nako kadashinga umugabo aho twakoreraga nzi ngo dufite akazi aho twari twaratangiye gufonda umugabo naho isoko babaryimwenye ngo gore barigiye mu biryogo nanjye ubwo mba nasamye inda y'impanga gukora birananira umugabo atangiye gukora rumwe ubwo ufaranga twarabutanze nta kintu dufite ubuzima bwarankubise mukozi w'Imana ubuzima bwarandiye abaneza amatwi inzara yarandiye indyana n'abana batanu inzara yarandiye nsezera ku buzima inzara yarandiye nkajya ngenda ndira mu nzira ariko umurembyi yigeze aremba avanga amarira azashira abana b'Imana Yesu ashimwe amen umurembyi aravuga ngo nubwo bimeze bityo uri Imana nubwo bimeze bityo Imana iracyari Imana nabyibukanye kubyara izo mpanga amen Imana yambyukije mu gitondo njya kuvuga Imana ahantu nigishije ijambo bitakwizera imiryango yari yamvuyeho inshuti zari zaramvuyeho bari barimo kumbyara nkasumbira igihe abandi ngo ndabyaye inkoko z'amapondezi buri muntu wese yamvuga kuko ashaka ibihe byanjye byari byararangiye nta byiringiro numvaga ngifite mu buzima bwanjye numvaga mfite n'igihe cyose nahoranaga umubabaro ku maso ariko Imana izaza ntago izaceceka amen Yesu ashimwe abanteze amatwi izaza nubwo bimeze bityo Imana izaza nubwo abonaga byakoma Imana izaza ndabyuka najya namvuga ubutumwa ndikunda ariko ntabizi maze kuvuga ubutumwa igisena narangije gihita kimfata kuko nta muntu n'umwe nari kubona ushobora kunjyana kwa muganga Imana ihita ikoresha ba babyeyi banjyana kwa muganga naye maze kubigisha ijambo bita kwizera riri muri Matayo 18:23 Yesu aturisha inyanja haleluya Imana igibasha guturisha inyanja migisha iryo jambo ariko ntazi ibyo igiye guturisha iwanjye Yesu nashimwe cyane maze kuribigisha ba badamu bafashe umwanzu bose baramekeza njya kwa muganga bahita mwa ndi kuri gatatu mu bintu niteguye Yesu ashimwe abadamu noneho nkabana mfite ibihumbi bitanu nari narizigamye bya kose yo mvuga ngo ugende isani sa bino bitanu bizandengera tukaburara bya bitanu bihari tugakubitwa bya bitanu bihari n'umugabo naranze kwimweka ngo tutabirya nuko rero abaganga rero bambwiye ngo bajye kunyoreza kibagabaga tubone mu njyane kumuhima nicira inzira ari gihe tuba tuzi ko tuba mu bantu ariko tuba mu yindi si Yesu ashimwe ndashimira Imana abanteze amatwi Imana ishimwe aleluya nabaye mu bantu ariko mbura umuntu nabaye mu buzima Imana ishimwe ariko mbura wambwira ngo humura nubonaye kuganga mperekeze kwa mwa ntiyari kuza kubera ko yabanaga ubuzima bwanjye bwarangiye ba badamu twaragiye tujyana kwa muganga ndangije ndababwira mu njyana kibagabaga mu njyane ku muhima kuko ku muhima numvaga ndi hafi y'itorero ryanjye kubo twasenganye kubo twakoranye hafi ya Nyabugogo ko numvaga aribo bantu numva ntezeho imbaraga ariko Imana ishimwe ngahari kurira kwararira umuntu nyamara mu gitondo impundu zikavuga ahari bwababwije mu bugingo bwawe nyamara wiyangana umuseke uratambitse ahari kurira kwararira umuntu haya sirebine ariko mu gitondo impundu zavuga bwababwije mu mutima wawe wababuze kubigenza ariko mu ijuru hari Imana nafashe igihe ndahaguruka ngira abaganga nimunyohereze ku muhima
turagere tugiye kujya kumuhima numvaga ko mfite miliyoni 1500 numvaga n'amafaranga menshi kuri nje mpamagaye ivatiri irabyanga baba damu ndabwa ni mureke ndaje mpamagara imodoka tufite amafaranga ndayafite ko numvaga mfite bitanu bitanu zora byanjye ngeze mu rugo numvaga ivatiri iri budutware pito numvaga mfite miliyoni mu nzu ngiye ko numvaga bitanu ari menshi ariko imana ishimwe ngeze mu rugo sanga abana mpamagara umukozi wanjye bamwitaga w'Imana nawe yari afite uruhinja yaranze kuva iwanjye yarahabyariye yaragiye arabyara yabaga iwanjye ari umukobwa ajya iwabo afite inda arangije ubuzima bumuri aragaruka asanga nanjye mfite inda ndenda kubyara yanga kuva mu rugo ararira ati mbabara ndamwemerera urumva nawe yaraje kwigira iwanjye muri ubwo buzima nawe narwanaga urumva nari mfite abana barindwi abanje batanu na wa mwana wa mukozi n'umukozi wanjye mfite n'uwo mudamu nyine mfite n'undi mukozi urumva nari mfite abana umunani size mu nzu mama wanjye arwariye mu rugo n'umugabo amen inzu yuzuye abantu yuzuye abantu hari ibibazo ndagenda mfata uwo mwana w'imana niwe ari mukuru muri bose uwo wabyaye ndavuga ngo w'imana ugiye kuva ibutare si njye wakuzanye waje uri kuri misiyo y'imana rero ngiye kujya kubyara ariko nta kintu mbasigiye yesu ashimwe nta kintu mbasigiye ariko yesu asigarane namwe amen nica utwana twanjye twose ubwo ndi ku gisi ndahishe ndadusengera baguye transferi bampaye transferi ndadusengera maze kudusengera mfata amazi uyu mwana wese munywesha kuri ya mazi umugabo wanjye ntabwo arahari hari aho yari yagiye nta byo kurya ubwo byari bihari nta kintu na kimwe byaba bitana biterwa nta kintu nitayeho abana basengera mbaha amazi ndigendera maze kugenda ikintu cyantangaje gikomeye abaganga ndagenda ubwo ndizengeye nzi ko ngiye gufata iki imodoka baba damu dufata imyenda turamuka tugeze ku muhanda bati ivatiri iri hehe ntiyanze kuza barimo kumpenda kandi mfite bitanu uwa mbere abonye ko bikomeye kandi igise gishobora kunkubitira ku muhanda bagaseba atangira kwanga asize mu rugo adakinze mbona ari inyomboye asiba inyuma wari umushoferi oya muri ba badamu babiri bamerekeje bamerekeje kwa muganga babonye ko bikomeye nta n'amafaranga ufite nta kintu nibitseho batangira kugira ubwoba umwe abaciyeho nsigarana n'umwe yitwa madiyani imana izamuha umugisha haleluya amen noneho duhagaze ku muhanda haza kwa steri ngiye kuyurira numva umwuka w'ifuhura amanutse nibuka uburyo nakoreraga imana nkajya mva nyacyonga nkajya kurepeta mu gakinjiro n'amaguru ndavuga ngo amavuta ndiho ngiye noneho bavuga ko mbyara abana mbyara kamwe kamwe none ngiye kubyara impanga wari uzi kuzabyara impanga nari mbizi ko mbafite ngiye kubyara impanga ngende muri twegerane bwira imana ngo mana izi modoka ziri mu rwanda zose ni izawe ndayibwira ngo cyaba kizira kugenda muri twegerane narakubashye ya kwasiteri ibiragiye umugore ndamwanyise ngenda mu mwuka arambujije uwo agashaka tujyemo vuba vuba ntabyarira aho ngaho kwasiteri biragiye hazi ya kabiri nayo nanga kuyijyamo hazi ya gatatu umugore ntangiye mbona atangiye gutitira ashatse kunshika ku mutima ntiyaba nari mbyariye hano ku nzira ahari wenda singiye kumwima kuko nta na mituweli nari mfite byari bikomeye urumva nari namaze kwihaga numvaga ndi nko mu yindi si ntatekereza ko ndi mu rwanda noneho akaba hari umugabo bita inosa imana izamuha umugisha yari yambwiye ati nujya kubyara wowe uzandya akara abo ni abantu bake b'umumaro b'abantu b'umumaro imana iba yaribikiye yego nujya kubyara wowe uzambwe numva igise kigufashe kumbe yarajya afata agafoto k'amafoto magufiya yari yarakansabye ariko nta zingajya ugakoresha iki aragenda nkoreshereza mituweli mu ntara kuko twebwe ntabwo twari kubona mituweli yishyura urugo rwose urumva abantu cumi na ntabwo twari kubona mituweli yacu twese ubwo mwaryaga na gute byari bigoye ni inzira nyine nawe urazumva ni bwa buzima bugoye ariko se ubwo aho ngaho ntabwo inzara iraturya inzara yandiye cyane tumaze kubyara ba bana nuko ubwo turagenda duhagaze ku muhanda ndasenga mbwira imana ngo mana ndashaka undemere ishimwe rifatika ariko nyuma gato nibwo nahamagaye wa mugabo ngiye kujya kwa muganga namwana ngiye kujya kubyara ku muhima
ava igitarama na moto afata ya mituweli twaragiye kumema dusanga ahagaze ku rugi nanjye ndi hano ku muhanda nyacyonga nasenze Imana yibwiye ngo ndashaka imodoka nziza igaragaza yuko isezerano ryanjye rigiye gusohora kandi riri bugufi y'ubuzima bwanjye Imana ishimwe cyane ntagiye ngeze ako kangiye kubona mbona umugabo araje duca hari muri lava atugeze imbere yishima mu mutwe ari kumwe n'umudamu we barakase baraza barambaza ngo ugiye kwa muganga nti yego ngo bwira uguherekeza n'ibintu tugende turagenda ntibazi ngo ngiye kubyara tugeze inyo kwa muganga ugiye hehe ndabwo nti ngiye kumuhima vugira utamene amen haleluya aho hanyu mibutse nsanga amaboko y'Imana ari magari nubwo tujye tubona nta nzira ariko kwa data hari inzira nubwo tujye tubona ubusima bwabaye bubi ariko hari ubundi buzima Imana ishimwe cyane tugeze kumuhima kwa muganga tugeze kuri gate Yesu ashimwe cyane amen haleluya amen tugeze kuri gate wa mugabo bitinosa dusanga ahagaze ku marembo ampereza ya mituweli arambwiye ngo warakoze ntabwo ubwo nzi ibyo yanshimiragamo hari byinshi yanshimiragamo yari yabuze ikindi kintu yampemba aravuga ati nta kintu abana naguhemba gusa naguhemba kuguha imituweli ninjiye kwa muganga bya bitanu byanjye urumva Yesu yabirinze na mituweli ndayibonye urumva ndi umugore ugiye kubyara mpagarikiwe n'Imana nujuje ibyangombwa umugabo wanjye ntazi ngo byagenze gute urumva byari ubuhamya ku bantu bose imiryango yanjye yose yamaze gufunga umutwe bavuga ati uriya we bagiye kumufungira ntabwo ibyo byo guterefona se nagiraga amayinite Yesu niwe warushoboye icyo gihe ndangije ninjira mu bitaro ndagenda ninjira nk'ababyeyi basenze Imana impesha agaciro mu bitaro bya Muhima ninjiramo ndagenda ntanga kosiyo ibihumbi bitatu urumva ko Yesu yari yabanye nanjye mu kujya kubyara rero ubwo nanini mbonye kosiyo ariko byari bikomeye urabizi ko umaze kubyara cyangwa ugiye kubyara amafaranga bakwaka y'ibikoresho yagiye ngeze kwa muganga Imana ikoresha agasaza kanjye kankurikira Imana izaguha umugisha yitwa Nizeye Nizera azahagara mu cyuho cy'umugabo wanjye Yesu nashimwe arahagarara ambera umugabo ahagararaho ngaho umwana Imana iramukoresha amafaranga kwa muganga bakeneye amafaranga ibintu barimo kumutuma umwana akayishyura umwana acunganwa nanjye umwana ngirira ubwobo umwana ngirira igishika none hahandi umugabo wanjye ari kuba ahagaze Imana yohereza undi wahagaze Imana iracyafite abantu yibikiye nubwo bimeze bityo ariko Imana ifite abantu yageze gute yibikiye byara Imana ikoresha abantu rero urumva babana uko nabasize ntacyo kurya ntacyo kunywa amen inzara gusa nkinjira mu bitaro Imana itangira gufungura icyo bita ubuzima bwanjye iragenda ikora ku mitima ya buri muntu wese akajyaza afite protomanje none iragenda ikoresha ab'igitarama za Kicukiro abantu ntazi iyo bavuka kugeza no mfite protomanje ntazi umuntu wanjye muri nari ibiryo by'abantu ntazi nari ibiryo nanjye ubwanjye nyoberwa abantu banjye muri Yesu ashimwe bakajya banzana nka protomanje nka 15 nkafata 10 nkazohereza mu rugo izindi tukazirya kwa muganga Imana ikohereza abantu buri munsi icyumweru kirangira iwanjye turya no mu bitaro turya amarira azashira wowe wari ufite inzara ubona ko bikomeye wowe ufungiye mu bitaro wowe wabuze ubwishyu Imana ifite ubwishyu Imana ntindikikiriri ndi kwa muganga inyishyurira ibitaro mu gutaha Imana yampaye imodoka inkyura nubwo buhamya nabonye bwanejeje umutima n'uburyo Imana yanyishyura ibitaro nkacyura abana bazima ngeze kwa muganga urumva umwana umwe ku munsi wa kabiri nibwo nabyaye nabwo ikiri itangaza Imana yakoze ku buzima bwanjye umwana avutse saa 11 wa mbere wa kabiri avuka saa 3 mvuye muri koma y'amasaha 3 ku wundi munsi oya umunsi umwe ariko amasaha atandukanye umwambira mubyaye saa 11 z'umugoroba undi avuka saa 3 z'iryo joro umwe avuka neza undi barambaga mvuye muri koma y'amasaha 5 umugabo bitese arampamagara arambwira ngo Clarisse humura ngo haye ubuzima iryo nishimwe cyo ni ikiciro gikomeye cyuko nabonye Imana icyiciro kindi kigiye gukurikiraho none bimeze bite urumva ari umwana bari abana ba gatanu ubwo ni imbyaro ya karindwi ya gatandatu na karindwi urumva hajemo dubure yego ariko noneho muri iyo dubure ngeze mu rugo
Ndabyibuka nyuma y'impanga ntago uriyongeza kandi nenshe kubwira abadamu ko Imana itanga abona po urumva Imana yakoze ikintu gikomeye cyane ubu kubankurikiye murabona nako ndi inkumi sigaye ndyama nkasinzira ndaryama nkasinzira sinkibuka ibyo guheka urumva ko Imana ari yampaye agahenge noneho ikindi kintu gikomeye njye umunsi wa nyuma ngiye gusohoka mu bitaro bya Muhima nigize njya muri toilette ndagenda mpamagara umugabo wanjye ni Sheri ati karame ko nari ncitse mama ngatabyumva kuko nibaza ukuntu turi butahe tuvuye kwa muganga nta modoka ndabwo ni Sheri ati karame none se ko tugiye gusohoka no kwa muganga waza kutubonera imodoka araje arambwira ati mva nkubwire mwana wanjye ndakwinginze Clarisse mugore wanjye ubu tuvugana nta kintu mfite ya fu igikoma iri mu rugo ivanze ya masaka avanze na kawunga nibwo bugari bari buze kurya kandi nuko ngo mu rwanda agiye guteka ifu y'igikoma ngo ifu y'igikoma yari ivanze na kawunga nibyo byari biharuwe umunsi ndi bucyura umwa ndi bucyura izindi mpanga nawe shushanyuri kwa muganga mu rugo urumva ubuzima buri mu rugo ugiye kunjiza abandi babiri ariko Imana izaza ntago izaceceka amen Yesu ashimwe ndangije arambwira ati ubu nta kintu kimwe dufite mu rugo amen ese ubuhamya bwanjye ni burebure we ni burebure mbarumva watashye gute byagenze natashye gute rero uwo munsi nararize ndi hanagura nsengesho mvuga ngo Imana ndakwinginze mfasha sinkura abana babiri ngo ninjira mu rugo mburare ubwo rero nagiye gukora mu musaza wanjye na murumuna wanjye baraje bahageze musaza wanjye arambwira ati Clarisse mushiki wanjye narinje kugushimira ko kategori mfite zirindwi nazikuye mu biganza byawe waransengeye warandeze none narinje kugushimira najya ngo uzinge ibintu byawe murumuna wanjye arambwira ati nanjye ndagushimira yuko wahanyigishije gucuruza none urashaka iki haleluya ndavuga ngo nuko mwanyishyurira imodoka baragenda bakodesha ivatiri nziza nshyashya na mama baterura abana banyensohoka nk'umukobwa wasenze Imana rero ndayishimira kuko ni inshuti yanjye Imana ni inshuti yanjye inyishyura imodoka ahantu rero ubwo aho ubuzima bwari bugeze ubwo ubuhamya bwanjye ntabwo buragerwa ni ukuvuga ngo nyuma y'uko mvuye kwa muganga ageze mu rugo nsanga hari umuntu watuzanye ibyo kurya noneho ngeze mu rugo nsanga ari umudamu wazanye igitoki ibirayi arangisha duhereza n'igihumbi urumva iryo joro mu by'ukuri Imana yaduhaye icyo kurya nkomereza aho nabaye muri ubwo buzima turi mu rugo n'umugabo tutabana n'igiceri cy'atanu nasenze Imana ikajya ikoresha ibikona nasenze Imana ikajya ikoresha abantu Imana yantindikikiriri mwa babyeyi mwe mwabagabo mu Imana ize gutindikikiriri Imana yantindikikiriri cy'amezi atatu turya saa sita nimugoroba amasaha saa tanu zagera nkategura amasorori ku meza Imana ikohereza ibyo kurya amezi atatu yuzuye nasenze isengesho ryo gushima mfata aba bana banjye tujya mu butayu ku mugabo bita Manuel hani gabata turagenda turyamayo amezi atatu yuze ngiye gushima Imana ko papa munyana ndagenda mfata impanga zanjye turaziranye cyane mfata impanga zanjye n'umukozi turagenda tujyayo turyamamo ndayibwa ngo narinje kugushimira nshingiye ko abanye nanjye mu mezi atatu ndayibwa nti umukozi wa leta uje amezi atatu asubira mu kazi nanjye nshingiye ko ndi umukozi wawe mwiza nihamirije nkabona uko nagendanye na narinje kubwira ko amezi atatu yuzuye nanjye kugusaba igishoro Yesu nashimwe cyane ndashima Imana ndayibwira ngo ndumva nshaka gukora kuwa mbere hari kuwa gatanu ndasenga ndayibwira ngo si rimwe si kabiri wigeze ungaburira ibiryo ntazaho biturutse bivuze ngo n'amafaranga kwa data arahari ndakwinginze ndashaka igishoro kuwa mbere njya ku kazi nihuse nageze mu rugo rero nsanga hari umuntu Imana ateguye anzaniye amafaranga ibihumbi mirongo irindwi utamuzi mutavuganye yari umukobwa yajyaga icyo gihe nari nyifite imisatsi y'ama menshi akansuka imisatsi urumva yari umukobwa uciriritse wasukaga udusatsi nta kintu yajyaga ntabwo ari umuntu wakoreye igitangaza yaraje aza mu rugo aje kunsura nk'uko aza kunsura ahageze yumva abana bambaje ngo mama ngo turateka iki ndavuga nti rero nti nta kintu mfite muteka kiriya kiro cy'umuceri batuzaniye mu bantu cumi na bangahe cumi na babiri bagiye kugitogosa
aranga se turakirisha iki ntacyo mfite nimwihangane aramaza guse papa abana afite akase ni nawe nakafite aranga ngo mu gitondo uze kunsanga kuri banki mvugira utamene yagiye nageze kuri banki mu 70 yarafite umutima mwiza cyane rwose ama yitwa gureta imana izamuha umugisha imana imuha icyo umutima ushaka n'ukuri bya 70 rero imana yakoze ibintu bikomeye cyane Yesu nashimwe cyane imana yakoze ibintu bikomeye muri 70 naragenda yacuruza uwo munsi imana yisimuza n'undi muntu ahita mpibara 180,000 ndagenda ndayicuruza ngirirwa ubuntu ngira umugisha mwinshi ukomeye cyane wa mugisha rero naje kugira waje kurangira mu gihe cy'amezi 7 amen urumva iki n'ikindi cyiciro mu mezi 7 rero amafaranga nayo aza kubumba ararangira giye kiza kugera ubwo naracuruzaga urumva nacuruzaga turya umugabo nta kandi kazi yari yakabona urumva najyaga kuzunguza utwenda mu ntara muri ayo mafaranga nta kindi gishoro kindi cyari kuvamo kandi ngomba gukora nkazajya nishyura na wa muntu Yesu nashimye azagira uri umuzunguzaye ayenge urumva najyanaga imyenda mu ntara ndi umukaraso mu ntara Yesu ashimye iyo nzu yindi nayo yagatandatu iyo nzu twabagamo urumva ya myenda yaje kurangira nayo irashira turirigira arangira cyo koze byarangiye nishyuye wa muntu ideni rye eh tuza kuba mu buzima rero n'ubuhamya burebure ubuzima tububamo igihe kiza kugera abansohora mu nzu inzara yaraturiye badusohora mu nzu inzara iraturya baraza batwara intebe zanje ariko hari ikintu cyambabaje ku munota wa nyuma bagiye kudusohora kora hari yacu yari yarocinze noneho uwo munsi barocinze niba ku buryo nakoreye imana mba muri iyo korali niba ku buryo navugiye imana ni numvaga uwo munsi korali yarocinze aribwo ngiye kwakira igitangaza kwa kwiyo korali nayikoreye kane yivunikiye nibuka imirimo yanjye nakoze muri iyo korali numva ni igitangazo none navuye ku gisozi nagiye muri korali baza kujya kuri ronci n'amaguru kagaruka n'amaguru ugenda urugendo rw'amasaha 3 ngeze mu rugo ariko numva kugenda n'amaguru ntacyo bimbwiye Yesu nashimwe cyane ngeze mu rugo nsanga abana batonze gutya igikuta haleluya ntacyo kurya bafite babwiriwe nanjye urumva nari nconje none mfite yansara niri wanyu nonsaga impanga wemera ko nigeze nonsa impanga amezi 3 namfasha bere mfite ntabona amata ya 300 ngo mfashe konsa abana nonkeje amezi 3 abana ntafite amata ya 300 najya mbaho nabaga mu isi y'abantu ariko mbura umuntu ariko imana ishimwe wakugirira neza kandi musengana na dusengana n'abantu bwiriza abantu batandukanye nakoraga imirimo myiza kandi myinshi wari mu ishuri ry'imana ariko bayo natari nabo babakeneye kugira ngo bafashe mu ishuri ndabyibuka n'igihe nsengera abo bana ntangiye kujya mu kazi nkajya mbakurira inusu y'amata bakayinywa mu isagonda ajya ntahakare abana nkajya mfata amazi abavangira nshuti y'umusaraba numva hari igihe kimwe nzakora ikiganiro turi kumwe n'abana banjye nkashima imana nicaranye nabo mana ndindiye abana yarakoze yego nkajya mfata amazi nkabavangira amata abana banjye barakura nabo ni bibonke nkawe ni banini cyane barashimishe buri muntu wese wabonye yifuza kongera kubyara Yesu ashimwe none icyo gihe ngeze mu rugo nsanga abana inzara yabariye abatoya babahetse kugira ngo inzara itabaryo cyane ndagenda ninjiye mu rugo mbona byakomeye ndagenda mfata ya mazi deja ndongeye ndafata mbinjiza mu nzu ndaturika ndarira hari 2016 mu kwezi kwa 10 Yesu ashimwe ndagenda niwo munsi wa mbere natsinzwe mbona abana banse kujya mu nzu noneho bati turashonje ndabyibuka nibwo nagiye gufunguza mu baturanyi muturanyi wa mbere ngeze arambwira ati rwose nta kintu mfite ngiye kumuguza amafaranga ariko mfite umuceri kilo n'inusu nta makara nta mboga nta kintu na kimwe ampa wa muceri ndataha njya kumfunguza ku muturanyi wa kabiri ngezeyo arambwira ati nta mafaranga mfite ariko mfite iki umuceri Yesu ashimwe ntajye wa muceri barawuzana baragutogosheje iryo joro bawurya wonyine si njyewe wahera ariko uyu mudamu umwe Yesu ampa 500 nibuka ko mfite inyanya 3 mu rugo ndagira ngo amakara adesa n'ibishyimbo bya turuza na twa tunyanya turakaranga umunsi urarangiye niwo munsi naba naracitse intege mu buzima bwanjye nkarira nkabona ko ubuzima bwanjye bwose bugeze gute
bundangiriyeho akoneshimye imana ku kiciro imana nacyo yakinsimbukije noneho mu gitondo kare saa 11 mbyutse haje abasore baje gusohora bya bintu byanjye biri mu nzu baratubwira ngo kubera ko mwabuze ubwishyu bw'amezi 10 baraje mwari mumaze mwamezi 10 mutishyura amezi 10 imana araturindiye aho hantu iragenda bafunga amaso baza kunyishyiza bagasanga mu rugo birakomeye nta naho bahera baza kunyishyiza bakabona inzira zirakomeye baza kunyishyiza bakanarekomeka bakagenda amezi 10 ageze rero nibwo baje kuma priave turaguruka turagenda imana ishimwe nta cyerekezo badusize aho ngaho baduha iminsi 15 ariko iminsi 15 yambere yihurizo niyo misi numva ntashobora kuzibagirwa amateka yanjye abantu bajya bahinduka ariko sinzibagirwa abantu bakibagirwa ariko sinzibagirwa Yesu ashimwe muri iyo minsi 15 noneho inzara yaraturiye iradukanda ikagidukanda inzara yigeze iturya muri icyo gihe mbona ko ubuzima bwacu burangiye imana intumaho irambwira ngo nimfate umuryango nsubiraho naturutse ku gisozi Nose irabimbwira nta namafaranga irimo kuntumaho. Ndangije ndasenga ndizera. Nkajya mva nyacyonga nkajya gushaka inzu ku gisozi. Nkakina nkirirwa nshaka inzu nkonjya nkatankirwa nshaka inzu nkonjya nkatanga. Igihe kiza kugera rero noneho nsenga Imana yibwira mpura n'umugabo namuganisha ntiwambabara ukazaza kunyimura ko nanjye nagiye mu buzima nkabwa wundi wigeze kunganiriza. Umugara ambwira ati humura nguhaye imodoka izakwimura. Ariko Imana ikarigize kumbwa ngo ni njye uzakwimura ni imodoka izakwimura ni njye uzayishaka naragiye rero mu kwizera mu gihe cyaje kugera Imana iranyimura ubu niho ngituye ndacyakodesha ariko ubwo nabwo nahige naho ayandi mashuri Yesu ashimwe njye kiza kugera rero Imana inyimura nyacyonga nsubira ku gisozi ariko mu ijoro ryo kwimukamo nibwo byari bikomeje umugabo wanjye akareba akavuga ati rero bagiye kudusohora hanze we yumvaga niba dusohora twabuze n'amafaranga yo kwishyura inzu byari bikomeye cyane nyuma mbere y'uko tubona amafaranga yo kwishyura ku gisozi mugabo wanjye yambwiye ati resheri wanjye reka nkubwire mfite abana bangahe barindwi abo ndera batatu bane urumva ubwo se abana 11 nanjye n'umugabo 13 mama we yari yaratashye arambwiye ati fata abana bamwe tubashyire mu miryango kwabara umuntu wawe abandi mu muryango wanjye nanjye ngiye kujya Uganda icyo koze sheri imana nimishima tuzasubira Yesu ashimwe Yesu aramwa sheri mbabaraho kugenda ndakwinginze wigenda winsiga muri ubuzima arambwira ati reka ngende njye Uganda nzambona bitanu nzaya nkoherereza nimba ni 10 nkoherereze nawe ujye kwa mama n'abana batoya bane wibi kuko twasezeranye yuko tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agize ati agarutse ariko azaza ntago azatinda Yesu ashimwe Hayiwe azaza ntago azatinda pasiteri wacu aramamagara mu gitondo mwatumva umupapa ntutandukane n'umugabo kubera inzara ahubwo mugaruka aho mwari mutwereka imana imbwiye none ukihagera uze ngusengere ndaguha igishoro ugenda ucuruza Yesu ashimwe amen imana imuhe umugisha uhamye kanjye mu musozo twarimutse imana iza kudukira inzira tubona 40,000 turagenda twishyura ku gisozi tugeze muri iyo nzu njya ku rusengero nihutishije pasiteri aransengera amaze kunsengera ambwira ngo imana iramubwiye ngo nampe 10,000 njye gucuruza ntako pasiteri 10 mushumba wanjye ko nakoreha imana nkaba umuririmbyi mwiza nkatanga icya 10 n'amaturo imana wasenze nikubwiye ngo umpembe 10,000 njye gucuruza arambwira ati ndahe imana ya isiraheli niko imana imbwiye naranize cyane arambwira ati ceceka niko imana imbwiye nabwo ngabwira iyo mana yawe uyibaze ngo 10,000 azabicuruzamo iki arangije arambwira ngo mvu ko imana imbwiye arambwira ngo genda ujye ngo genda ngo ibyo 10,000 ubihe umugabo ajye kurangura nawe ugende gucuruza ubwo ntanyohereje mu muhanda kuzunguza yesu muri kigali muri hatari guhera 2016 abashaka ubwo buhamya bazatemberera mu isoko ryo kwa Mutangana bazabaha ubwo buhamya narazunguje ndagenda ntangira nzunguza mu muhanda imana iza kunshyigikira impera umugisha mu muhanda
Imana ikendana nanjye ikamwe ngo nta pinguru izajyamo abantu bakabapakira barakubitaga mbese byari bikomeye muri kiragiye cy'abazunguzayi bo barabyumva ukuntu byari bikomeye abazunguzayi baranze kuva mu muhanda muri kiragiye abazunguzayi bari barigaragambije urumva nanjye nari imbarimo Yesu ashimwe none Imana indindira mu muhanda sibamfata Imana irahandindira irevana nanjye ikomeza kumfasha 2017 rero niho nazunguje imbaraga zazimaze kunanirwa Tekoze ndashima Imana abana banje baragiye turi mu kayima amafaranga muri cya 2010 abana mbashira muri leta basubira ku ishuri babona ama uniform bariga tubona amafaranga twatwishyura inzu turarya tukaturya bigoye twatwirya bigoye ariko tukarya none 2017 akantu gatungira ngo numva navuga kanejeje mbona ko Imana ibaho kandi Imana ikora No munsi nagiye kuzunguza bwari buke ari bonani kaba Yego dusohoza ko kantu rwose Ako kantu rwose na kantu umva kankoze ku mutima Yego ndagenda mbura amafaranga ndazunguza mu gatsata ndazunguza nyabugogo muri gare bose baranzi ndazunguza ahantu hose mbura umuntu wampa amafaranga Noneho ndagenda mpagarara nyabugogo saa 2 saa 3 saa 4 saa 4 zari zigeze ibyo genda byibuka murugo abana banje nti bariye kumanywa ariko ninjoro babura bari buburaye ubundi twatekaga ruko mvuye mu muhanda tukazongera mbese nuko ubuzima twaryaga ninjoro saa 6 ninjoro bakarya ruko mvuye mu muhanda none ubwo ngezaho mbona abana banje bari buze kuburara ndagenda njya kuri kiriya cyuma bita ATM Kirabakozaho ikarita akabyane kandi umva ni umwuka mu misimbira ko nzajya nkozaho oya bizakunda bitangiye gusobanura ndagenda nkegera gutya imbere ndagitumbira yo tangije ndakireba nta kintu gira kuri konti nta kintu nta konti sinzi nimba bakizikoresha yes ako niba mfite ibyiringiro ko zigiye kugaruka yes nashimwe cyane ndagenda negera kuri kiriya cyuma ndarira maze kurira mbwira imana ngo data ndakwinginze aba bose imbere y'icyuma nkajya nsanga z'ijoro hari nka saa yine z'ijoro ndagenda nkajya imbere y'icyuma nkakibwira nti wacyuma we ubitse amafaranga ya data yo ni gute abana banjye bagiye kuburara narakoreye imana nkavugira imana wampaye amafaranga ajya gushyira abana banjye icyuma cyangwa kumvugisha ndakomeza ndarira ndeba cyacyuma ariko nkaba nzi ko nubwo Imana iri mu ijuru yafungura cyacyuma nanjye niko kwizera gukora igakoresha cyacyuma kigafunguka kuko numvaga byose biri mu kiganza cyako urumva nari nakoresha imbaraga z'amaboko yanjye byari byanze sindi mu kazi se ariko byari byanze kwizera kweri njye ngira kwizera icyuma cyanyimye rero ubwo byari bigeze nko masaha ya saa 4 saa 5 yego mpagarara ahantu gutya nkajya kubona mu isi cyarabapfapfa benshi umugabo akambaza ngo sisi turi mu kazi se ntiye kakandi ka ninjoro nyine kuburaye umuntu yangira imbere ati sisi turi mu kazi nkabwa nti hari akazi wamaye wowe nkahita mureba nabi cyane agahita agenda nkamureba nakagenda bamaze kuba batatu noneho mpita mpindura isengesho icyuma cya kimaze kunkatira urumva nari ntangiye kubazwa noneho ibiciro urumva satani yaratangiye kunzanira abantu bashaka kungerageza kugira mbone ya mafaranga yes ashima noneho hejuru yanjye hari akabari kari hano mu mashyirahamwe nyabugogo yego ndangije kuri ka kabari ndagatumbira cyane maze kugatumbira ndavuga ngo rata data kano kabari nubwo bano bantu bose basize imicani mu rugo basize akawunga basize ibintu byose mayarenzwe basi mwana nibaze bayatenyatore ariko nanjye abana banjye bazari ntangira kwizera ngo bayatenyatore urumva none kwizera kwaho nari ngeze yesu ashima wari gusenga uburyo bwose urumva nasengaga amatekera ngo hi nuko ngiye kubona umuntu umugabo araje anciye gutya imbere ngiye kubona amafaranga azamuye ibifaranga kwa kuri umuntu azamura ntagiye kuyabara ntagiye kujya gutegwe yarazamuye gutya tu amafaranga aratakara hataka 6,500 uko niko kuri nibyo nibone n'amaso yanjye mu nzira nyine aho nari mpagaze hariya ku muhanda nyabugogo ku mashyirahamwe ndagenda mbona inyuma nta muntu uhari ni njye wari usigaye umuhanda ndi umugore ndangije ndagenda ntoragura ya mafaranga
nyarebye mbana ni 6500 babazwa nuko ari dukeye bitanirukanka na wa muntu ngo muhe ubufaranga bwiwe yaraze ntiyarahari gutayamuhaye yahise yihuta urumva najya kuyatoragura arenga ahagarika moto ubwige nanyije kuguhaguruka ngiye kumuhamagara ngo ataye amafaranga mvuga nti nshobora kuba nsabye nabi reka musubize udufaranga twiwe wa mugabo yahise yurira moto aragenda mbitabwira Imana ngo data ndagushimira ko ariryo funguro ngeneye by'ubunani byo bya bonani ndatega ndataha sinjye wahera ako kantu mbona ko karakanyuzeho urubwo buzima rero bwa 2017 bwarangoye n'ubuzima twabaye mu nzu karise tugana ku musozo hari 2017 byakomeje nyine urumva byakomeje kwanga ubu ngubyibura wenda hari cyo gukora ufite ubu ndashimira Imana ko ejo 2019 Imana anwe mu muhanda yampaye agaseta yego ubu ndimo ndatangira ubuzima ni uri murazunguriza eh ndimo nazunguriza ku gaseta ariko Imana yaragwishusa neza kabisa ndasa neza ndatangira ikiganiro sinzi Imana ntabikubwiye umeze neza ndashima Imana ndasa neza kubera ko ubu tuvugana hari Imana yakoze Imana agiye nkingira ikibaba uyu Imana yampaye aho kuba nikinze ariko numva mfite kwizera gukomeye ko mu minsi imbere nzaba n'umucuruzi ukomeye ko muri mbyigiza avango aho ibagejeje mbanyishimiye ndashima Imana ko uko byari bimeze imbere siko bikimeze hari Imana yakoze ndashima Imana ko nakirara mu muhanda ndashima Imana kubw'icyo numva ari ishimwe rikomeye numva ntukira mu muhanda uzunguza ntabwo nkirara mu muhanda nzunguza njya kwiseta byakwanga bikanga byakwemera bikemera ariko byibura ufite aho wagiye ariko mfite byibura naho ndimo kureba nkamenya ngo nanjye ndi umucuruzi nk'abandi kuko nanjye nari ndambiwe guhora ndwana na leta mbatesha umutwe inkora ibyangwa na leta byari bikomeye cyane ariko ndashimira Imana ko ari Imana ishoboye Imana yarakoze kandi ibirenze Imana izabikora ngo nibwo buhamya bw'urugendo rwanjye ndumva mu minsi imbere hari ubundi buhamya numva ndimo nditegura nzabaha ibyo ndimo gusaba Imana nibikora nzabaha ubundi buhamya gusaba neza amatwi nje kwabwira ngo nimukomere tutari twasoza ari ijambo riri muri Rusi yego ibice igice cya mbere umurongo wa 16 amena amena jana ntejeje cyane umukobwa bita Rusi yanambye ku mugabo kuri nyirabukwe na wome amena amunambaho amubaho akaramata Yesu ashimwe cyane amen yamubayeho akaramata kugendana n'Imana nibwo buzima Yesu ashimwe amen turimo gusoza kubankurikiye ritanga nsoze mbaha iyi ntasho y'iri jambo yego Imana ishimwe amen muri mbyigiza aririmba abango kunamba kuri Yesu nibwo buhamya nibwo buzima nje kwagwa ngo tunambe kuri Yesu amen wa muntu nkurikiye wa mugabo we wari nkurikiye nambe kuri Yesu kandi ufite urufunguzo rw'ubuzima bwawe narinze kukubwira ngo namba kuri Yesu kuko niwe buhamya bufatika niwe rufunguzo rw'imibereho yawe bagutereje cyamunara sanga Yesu waburaye usanga Yesu wabuze akazi sanga Yesu kuko niwe ufite ubuzima haleluya amen intego y'iri jambo ni ngo kunambana na Yesu cyase kunambana n'Imana nibwo buhamya bukomeye igice cya mbere ntatinze n'akantu gato ngiye kubasomera kubankurikiye amatwi Imana ibahe umugisha ko mwampaye igihe we wampaye igihe Imana yo mwishuri guha umugisha kandi ikongera imbaraga n'amavuta iryo jambo Rusi igice cya mbere 15 ngo Rusi aramusubiza ati winyinginga kugusiga no gusubira yo ngo ne kugukurikira kuko aho uzajya ariho nzajya kandi aho uzarara ariho nzarara ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye Imana yawe niyo izaba Imana yanjye aho uzagwa niho nzagwa bahamambe nihagira ikintandukanya nawe atari urupfu Uwiteka azaba impore ndetse bikabije abonye yuko amaramaje kujyana nawe arorera kubimubwira amen Yesu ashimwe cyane ndafashijwe ndashojeje uyu mugore ni umugore wanambye kuri yanambye kuri nyirabukwe na wome mara bakazana babiri urupa we Yesu ashimwe umuntu uzahatangira ku gice cya mbere ugeza nga uzumva uburyo umuntu ashobora kunamba kuwiteka akazamugiriraho umugisha Yesu ashimwe
nyirabukwe yaramaze gupfusha umugabo n'abana be babiri b'abahungu. None Orupa na Rusi barabakazana bombi. None nyirabukwe amaze gupfusha abana, nyirabukwe aravuga ati nimwisubirire iwanyu kubera ko bitagishoboka. Naho nashaka umugabo umwana nabyara ntacyo yazabamarira. Yesu ashima. None igihe kiza kugera ngo Rupa amaze kumva ayo magambo, nyirabukwe abahendenda gusubira iwabo, ngasoma nyirabukwe kwitama aragenda. Ariko Rusi we aravuga ati winyingingira kugusiga. Imana ishima. Niba nyirabukwe Rusi yaranambye kuri nyirabukwe, twe twanambye ku Uwiteka bizagenda gute? Nje kwabwa ngo munambe kuri Yesu kuko ari ufite ubufunguzo bw'ubuzima bwacu. Wa muntu wari unteze amatwi ndakwinginze unambe ku Uwiteka, kuko Rusi yanambye kuri nyirabukwe amugiriraho umugisha, amukuraho umugabo bita Bowazi wo mu muryango wa Nawomi. None wowe wanambye kuri Yesu uzamuvaho amaramasa. Kubadukurikiye Imana ibahe umugisha. Nenje kubifuriza kunamba kuri Yesu ko namunambyeho ugeraho umugisha. Ndashima Imana yuko Imana ikindindiye mu buntu bwayo kandi nyikomeje urugendo. Reke mbasabire umugisha, Imana iduhane umugisha. Mwami Imana igira neza, Imana ikomeye, Imana yo kwizerwa, Imana yo kwiringirwa, Imana ishoboye byose. Nongeye kugushimira ku bantu bose baduteze amatwi, mbasabiye umugisha mu izina rya Yesu. Kandi ngushimira ko watangiranye natwe, ko busozonyije natwe. Imana ihabwe icyubahiro. Urakoze kubyumvise ni mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu. Amen. Tutarasoza, nagira ngo buri muntu wese wumvise iki kiganiro ushaka kumva ubuhamya se cyangwa ushaka kuba watugira inama cyangwa se ushaka ko nagusengera. Yego. Yesu ashimwe. Mu buzima busanzwe ndi umuvuga butumwa, ndi umunyamasengesho. Byose Imana Yesu yarabimpaye. Naguha nimero ya telefone. Nimero yanjye ni 0785081 21. 0785081 21. Nimero yanjye ni iyo. Shalom, shalom. Imana ibahe umugisha.